Yes, nizere ko mumeze neza cyane bantu bacu. Iyo mumeze neza mu majyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba, iburengera bwaryo, nanjye ubwo mba meze neza cyane, ibintu ari fresh sana. Ikiganiro ni ninde urusha undi? Ikiganiro mugezweho ku bufatanye n'abafuterankunga batandukanye, harimo uruganda rwenga inzoga z'ubwoko bwa Gin rwa Inguvu Gin Limited, rugufitiye inzoga za Inguvu Guvu Gin Limited, ikakugirira King Vuduka, ikakugirira Medali, ikakugirira Radiant, ni likeri zikorerwa hano iwacu mu Rwanda zo mu bwoko bwa gin. Iyi likeri noneho mu birori byawe, my friend, hariya ntabwo bikiri ngombwa ngo uririre indege, dore ko n'ubungubu ari muri lockdown, ingendo zahagaze mu gihe cya coronavirus, murabizi. Ubu rero igisubizo cyahise gishibuka iwacu i Rwanda, murabizi u Rwanda twishakamo ibisubizo wango. Turi kumwe kandi na snacks nziza cyane, nziza, ninkubwira ngo snacks nziza cyane, wumve kandi snacks nziza cyane, izo nta zindi ni snacks za Robingo snacks. Buri umuntu mukuru abana nes, izi nizo snacks nakubwira zujuje ubuziranenge ijana ku ijana. Izi nizo snacks urabizi muri iki gihe amafaranga bamwe aravuga ati amafaranga arabuze, urabona rwose ibintu ntihago biri kugenda neza, nyamuneka rika twige. Oya, fata amafaranga yawe 200 yonyine, 200 ugende ugure Robingo. Ufite umuryango w'abana 4 cyangwa 5 cyabanga ikijana kingana gutya koko? Uragenda abana bose bagakwirwa kuri ipaki imwe gusa ya Robingo, bikagenda neza. Izi Robingo nakubwiye wowe uri muri kazi kawe ukabona amasaha ya poza aragufashe, ntago biri ngombwa ko usohoka muri biro yangu ugiye gushaka restaurant. Ishakire Robingo ukamenje, nurangiza ufata akarahure ka Nguvu likeri, ibintu bigenda neza cyane. Ubundi uzambwira uti ubuzima ntibwagenze neza, ahangaha bazibaza bati kweri? Ahangaha turi kumwe n'iduka rya Evergreen Style riherereye hariya mu mujyi, munsi y'umusigiti hariya ku iposita mu mujyi, nimuhazi uzagenda uvuga uti nashaka iduka ryitwa Evergreen, hari sitasiyo hepfo ya sitasiyo ku muryango wa mbere gutya kuri kaburimbo imanuka hepfo usa nk'ujya ku isoko, naho ngaho uvuga uti ndaje ngo Evergreen Style banyambika ibintu bigende neza, ubundi umuzimu wo kutambara neza ugenda utsinde hahandi, uvuga uti urakagwa hahandi n'ubusanzwe. Yes, ni BTM TV, muradukurikirana kuri Canal Plus 388, muradukurikira kuri Star Time, muradukurikira kuri Free Air, urumva ko ibintu ari uburyohe. Nawe ufite ibikorwa bitandukanye hirya no hino, ngwino tukwamamarize, kuko ibiciro twararebye turavuga tuti kubera ko iyi televiziyo yaje kubwa ubuntu bw'Imana kandi zira mwebwe, muze tubamamarize ibiciro twarazingazinze dukubita hasi kugira ngo buri muntu wese abashe kwamamaza ibicuruzwa bye, kuko ngo umukobwa wabuze umuranga yaheze kwa mama we tiwe papa yako. Turazaba twagiye telefone, muraduhamagara 7 8 6 8 85 06. Ahangaha turashaka kureba, ujye ureba agafilimi gasobanuye, ujye wumva abasobanuzi b'amafilimi. Uyu munsi umuziki ndawugira muke cyane, ushobora kuza guhamagara ugatsindira ibihembo bitandukanye, ushobora gutsindira Robingo snacks nziza cyane, nakubwiye ngo cyane. Ushobora gutsindira Robingo, ushobora gutsindira zimwe muri likeri zengwa na Inguvu Gin Limited, ibintu bikagenda neza, ibyo nkubwira niko kuri. Ubundi ukazana kuri resebusiyo ya BTN ugatwara igihembo watsindiye, ushobora no gutsindira t-shirt ukambikwa na Evergreen Style, ushobora gutsindira ipantaro. Ibihembo byo dufite ni byinshi, ni byinshi cyane, ibintu bikaba tugakomeza tukiryohera. Telefone, alo, bimeze bite papa, wakwita nde? Witwa Jacques, uherereye he? Uherereye Musanze? Urashaka ko tunywa kuri Nguvu? Wa mugabo ushaka kugira ngo tunywe inzoga mu masaha y'akazi?
Alo. Bimeze bite papa? Nemo papa. Urakomeye? Bakwita nde uherereye he? Uri Richard uherereye Kimironko. Ah. Ukurikira BTN TV kuva kuwa mbere kugeza ku cyumweru? Sana sana. Mbwira ibiganiro bitatu byonyine bica kuri BTN TV. Uyitutsindira ushatse utsindire Robingo, ushatse utsindire zimwe muri likeri za Ingovu Gin Limited, ushatse icyo ushaka gutsindira utsindira icyo ngicyo. Ibiganiro bitatu twihuse. Ari sayine hajaho makuru ya sport mu ncamake. Sayine hajaho incamake za sport. Yego. Mu gitondo akajya ikiganiro bida bamutse mu binyamakuru. Yego. Hajaho na ikindi cya saa cy'amakuru y'imikino. Imikino saa saba. Kuva saa saba kugeza saa munani. Urakoze cyane. Icyo kiganiro cy'imikino gikorwa n'umunyamakuru witwa abanyamakuru witwa bande nubwo bavuga mu umwe. Icyo kiganiro gikorwa n'umunyamakuru n'abanyamakuru witwa gute? Icyo cya siporo. Cya saa saba kugera saa munani. Habamo Nepo. Nepo. Nepo ntibwo. Nande? Nepo niyo nibutse, abantu ntabwo nibuka neza. Urakoze cyane. Urashaka icyegembo mu baterankunga bacu. Urashaka kwambikwa na Evergreen. Urashaka kufata muri likeri za Ingubu Gin Limited. Urashaka Robingo. Igihembo ushaka ko tugwemba ni iki? Ndashaka kwambikwa na Evergreen. Ushaka kwambikwa na Evergreen. Amazina yawe yose ni inde? Musoni Richard. Inde? Musoni Richard. Ni nayo ari kwiranga muntu? Musoni Richard. Musoni Richard. Kuwa kane uzaze hano kuri BTN saa kumi za nimugoroba utsindiye t-shirt ya Evergreen Styro. Asante sana. Asante papa. Yes. Kiganiro ninde urushuri tugiye kureba ku basobanuzi babiri n'abahanga n'abagabo babikoreye babahanga pe basobanura ukavuga uti bageze kundi bazahahandi mu bwasisi. Yego. Iyo telefone ko irimo gusona muri ntuza muri shamukore. Yego. Bakwita nde? Gabanya volume ya televiziyo yawe. Hello. Wee. Bimeze bite? Ni sawa. Bakwita nde uherereye he? Delfina Karuru. Uri reshi na Karuruma? Delfina Karuruma. Karuruma. Yego. Eh. Ndashaka kukubaza hagati ya Junior giti kimizi mirefu na Rocky Kirabiranya, ninde musobanuzi wa filimi ugusobanura ukumva bigukoze ku nkondo y'umutima? Ni Rocky. Ni Rocky? Yego. None wahita utera ivi kuri Rocky? Yego. Urashaka kuzahura na Rocky ukabimubwira uti ngewe ivi naritera hangaha? Yego. Eh. Mm-hmm. Okay, urakoze cyane reka tugushimire Regina. Delfina. Adelfina Karuruma. Yego. Urakoze cyane. Yego. Yes, Rocky Kirabiranya ijwi rimwe Junior gite kimeze mirevu. Eh? Telefone turayitaba utubwire. Yego. Alo. Alo. Trezoro twagiye na karirimba hangaha mu gihe tukirindiye telefone nyina bikubwiye amagambo araba make cyane uyu munsi nimwe mutwiyoborera. Abasobanuzi nibo naje uyu munsi ntago nakugenga ndakuzanira abahanzi. Oya, tureba na filimi agasobanuye. Ariko nyamuneka wowe ufite umuryango, wowe udukurikiye uri mu bice bitandukanye, uri umucuruzi ufite alimentation, uri umucuruzi ufite boutique. Yego. Koresha snacks za Robingo ugira abakiriya wawe. Abana nutahe mu rugo utabashyire snacks za Robingo. Kirazira kikaziririzwa. Uruganda beshya snacks ya Robingo si sawa cyane. Ziri mu bwoko butandukanye. Amafaranga angana iki? Urubwa ni nk'ubuntu. 200 yonyine. Ubundi umuryango ugahora n'ibyishimo bitagira uko bingana. Wowe rero uri hejuru y'imyaka 18 ushaka kwakira abashyitsi bose mugahuza urugano ibiganiro mumeze neza cyane
inwere likeri zengerwa iwacu mu Rwanda zengwa n'uruganda rwa Ingufu Gin Limited. Rwose ahangaha zarasuzumwe ubuziranenge, ni likeri unywa ukavuga uti umuzimu w'ubucyaka ndagutsiritse burundu, ibintu bikagenda neza cyane. Yes, twagiye n'akarimbo kamwe aho ngaho, tugaruka twitaba n'amatelefone mutubwire hagati y'aba basobanuzi bombi cyangwa se wa Terezo wabandi ukabumvisha ijwi ryawo. Hari abatabazi June ya giti kimizi mirefu amagagari kibambo umwana wihaye wa wundi wikorera hagati y'andi hasongoje wawe ubonarinde urushundi twendeleye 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 Jerusalemu natombanyotso ese mbato shaka kugira mumbwire umuco wo gutera ivi ugasanga umutipe ateye ivi mana yanjye ibi bintu byo gutera ivi byaje bite kwere ugasanga uragiye uhabuka uteye ivi kuki bakobwa ariko badashobora gutera ivi umusore Asha apa harimo ikintu kizwe rungunya ni ibintu bidashoboka cyane. Mama Arsene mu gatsata turagusuje cyane, nzi ko udukurikiye Laurence aho ngaho igihogo ukomeza kubita ikintu kitwa kaboga neza cyane no stress aho ngaho mu miduha narine, nzi neza ko mutashobora gucika ikiganiro n'indi rushundi nubwo ariko ego alo bakunize kutavuga wiki gabanya volume ya televiziyo ya twumvikane bakwitande wererehe bahita umurerwa umurerwa uhererehe mere muri Kicukiro uhererehe Kicukiro mu Kagarama mu kabona bona mu karekare aya ni muri niboyi niboyi uyu muco wo guterera ivi umukobwa waje ute urubatse cyangwa nawe uracyateretwa uratereretwa bateye ivi se aya biri muri gahunda biri muri gahunda none se ubwo umugore ntibaba bamugize ikigirwamana ra oya ariko bisa neza biriya biri byaje bite se siwamenya ntiwamenya none se wowe waterera ivi umuhungu ntakigeno ni feke none se kuki ari feke wowe ugashaka ko baguterera ivi urenze abakobwa bari fifty poik niyo ugenda ubu byumva alolo uvuga ati alolo urakoze cyane hagati ya Roki Kirabiranya na Junior ubona arinde musobanuzi urenze undi ibaze nawe kimomo atari uwa mbere kimomo kizigi kimomo ewana randi rodi roki bose baramuzi roki bose baramuzi cyane cyane ariko ari ikina cyane ngo afite ibintu bihenze kandi ngenge musanga hano yiswe muri marato hariya igara narenze ni bogai ni bogai niwe muri mu rukundo se ati Roki Kirabiranya ararenze alo alo yego kiriya bimeze bite bimeze bakunize bimeze bite Roki amajwi abiri alo gabanya volume ya televiziyo yawe twumvikane papa alo alo uyu muntu wamukuye ku murongo nyamuneka ko atangiye kunyita ikintu kiswe tempa ndimo kumwumvira hano yitwa mu Rwanda ntu bimeze bite so hari abantu benshi mwagiye munkurikira mu biganiro bitandukanye kuri YouTube channel yitwa Ibicu TV ntabwo muzongera kumbona ukundi mbivuze ndi official nabonye hari abana banditse ngo bahamagaye sinabitaba ariko nta muntu wamamagaye ngo abimbaze ariko muzajya munkurikira kuri YouTube channel yitwa BTN TV ugakana subscribe kugira ngo amakuru n'ibiganiro ujye ubibona ku gihe ufite telefone yawe jya mu wandike ho kuri YouTube wandike BTN TV cyase BTN Rwanda urahita utubona ukande subscribe ukane no kunzogera uwumvaga ko ashobora kuzongera kumbona kuri ya YouTube channel yitwa Ibicu wapi
shyiramo ikimenyetso cya gutya. Eh, ubu muzajya mumbona amasaha 24 kuri 28 kuri YouTube channel ya BTN TV. Twaje kugira ngo tubasusurutse ibintu byose mubone kugihe. Yes, hello. Ngo iki? Ibyo utangiye ni ibiki? Nda papa. Eh, ura papa kweri. Anga nakubwiye turi kumwe n'abatera nkunga batandukanye b'ikiganiro n'indi rushundi. Turi kumwe n'inzoga zengwa n'uruganda rwa Inguvu General Limited, ni likeri zikorerwa wacu mu Rwanda. Izi likeri urazisanga mu maduka hose mu gihugu. Urazisanga mu marimatasiyo hose mu gihugu. Aba no mu karekare. Yaba hose uzisangayo. Yes, nizere ko mumeze neza cyane. Nababwiye ngo ikiganiro ninde urusha undi. Ahangaha nababwiye uyu munsi ni special ikiganiro cyacu kubera ko nabazaniye umutumirwa. Uyu mugabo mureba rikamanze nkwakire papa. Nakoze cyane. Yibwira abadukurikiye dufite iminota mike cyane ariko turabyaza umusaruro. Nitwa mwiza cyane. Aba ndi umubonzo wa muri BKGL. BKGL. Nkabamwe no mubonzo wa Demene. Uri mubonza muri Demen. Buri abahanzi bose babarizwa muri Demen wowe ubacungira umutekano. Ndashaka kugira ngo utubwire by'umwihariko igitekerezo cyo kuvuga ngo ibigango tubona ufite ariko ugombye kuba umushoferi w'amakamyo, wakagombye kuba byibura hari n'ibindi bintu akazi k'ubonza usanzwe kakujemo gute. Igitekerezo cyaje gite? Akazi k'ubonza ni umuntu wakanshyizemo wabinshyizemo ku ngufu. Ako nyuma ngenda mbikunda bitewe n'inyungu nabibonagamo. Ya bizamo gutyo rero. Uri umusore w'umuri mu kigero cy'imyaka, uri ufite imyaka ingahe, urubatse, uracya? Ya mfite imyaka 26, ntago nubatse, ndacyari umusore ariko cyari kuyipanga. So benshi babona abantu b'amabonsa cyangwa se babona iponsa bajya babibazaho cyane, bakavuga bati kungana kuriya hari ibyo banywa, kungana kuriya hari ibyo bifashisha. Ndagira ngo utumane impungenge abadukurikiye cyangwa se nimba binahari ubabwize ukuruta ngewe rwose ndi imbere y'amashusho ya BTN ibyo batuvuga n'ukuri. Nge ndi imbere y'amashusho ya BTN kungana gutya nuko tuba twabikoreye ntago ari ibintu ugenda gutya ngo ugure bihite bikujyaho. Oya, urabiharanira ukabikorera cyane ariko cyane kuko umwanya mwinshi tuta turi muri gym. Ni ibintu ukorera ntago ari ibintu ugura. Ntago ari ibintu ugura. Okay. Akazi k'ubonzo kamazemo igihe kingana iki? Wenda abadukurikiye tuzakora ikiganiro kirambuye kizajya kuri YouTube channel ya BTN TV. Aka kazi wagatangiye ryari? Kamaze kugeza kuki? Aka kazi nagatangiye 2013. Shaka kazi kangejejo nabashije mbasha kwishyurira inzu, nabashije kwirira, mbasha kwigura n'imodoka yanjye ugendamo. Yeah, muri make nyine aka kazi karamfashije cyane. Sinzi ko nari no kurangiza ibyo ngezeho ko mba narabigezeho. Ubu se kugira ngo byibura nanjye mbone umubonsa undinda batazanterurana n'izi likeri zanjye za ngufu koko nzamukura hehe? Bisaba amafaranga. Bisaba amafaranga kugira ngo uzabone umubonsa kugendeho. Uvugana na kampani cyangwa uvugana n'umuntu ku giti cye? Hari ababa iyo ushatse uvugana n'umubonsa ku giti cye ariko abimenyesha kampani kuburyo na wa mubonsa aramutse agize ikibazo yego wahamagara kuri kampani bakaguha umusimbura. Kandi ndabona ari keza. Akangaka ubwa mbere nkabonye. Akangaka kitwa Royal Castrel. Ni yengwa n'uruganda Inguvu Gin Limited. Reka nkakuzimane ugeze mu rugo umaze kumera neza ufate fresheri ubwire umuryango uti nasuye BTN. Ariko naka nikagubona nako kitwa medali ngo kanwe ugiye kuryama aje uzakanwe akandi ubyutse ugiye kukarenza ku biryo. Reka twitabe telefone imwe yonyine dusoze iminota yacu yageze. Umushyitsi, alo, gabanya volume ya televiziyo yawe twumvikane. Junior niwe musobanuzi uhisemo, gira icyo ubaza uyu musore wacu w'ibigango. Alo. Yes, nuko yagiye. So reka ngushimire cyane. Alo. Alo. Bimeze bite? Sawa. Bakwita nde?
Ah, banta Vestina. Vestina rerehe. Rerehe kimisagara. Kimisagara. Kubitubangura hagati yaro kikirabiranya na Junior. Ninde musobanuzi urenze undi? Ni Junior. Ni Junior. Junior majwi abiri giti kimizimire fo majwi atatu. Gira ikibaza uyu mutumirwa wacu. Okay, ukagiye. So rika tugushimire cyane ko witabiriye ubutumire. Iminota nuko ibingana ariko nzagutumira mu buryo bw'ikiganiro kirambuye ugire byinshi ubwira abadukurikiye unadukomoreze kuri bya bizazane byababayeho bakaba beba mwambaye ikombati za danje ndashaka kuyaho tuzabiganira mu buryo bw'imbitse kandi nabonye mu mafoto yabo bajyanye nawe wari urimo harya cyari igitaramo cyandi hariya igitaramo cya Diamond bahuye n'uruva gusenya so nari ndahiro Valence Popi rika nshimire mwebwe mwese twabanye abohereje ubutumwa bugufi ntago tujye tubusoma twitaba telefone gusa nshimire abatera nkunga b'ikiganiro ikiganiro cyari ninde urushundi rika nshimire umutumirwa wacu nshimire no stress nshimire ari ne mwatweze ko turi kumwe uzagenda kurinda mu kadafu bana sigaye abantu mu ntara ya majyepfo mu kadafu asigaye yaje mu majyepfo oya hari ha coronavirus yatumye ajya kuba ahantu hiswe Rwantantu mu kadafu twigeze gukora na yagiye muri mu kadafu no muvandimwe cyane cyane ko no stress nyine ni grand frère na grand frère so witeka barinde bye bye turabakunda cyane mukomeze mu ryoherwa n'ibiganiro BTN TV bateguriye nge nari ndahiro Valence Popi ndetse n'umutumirwa yitwa mwiza cyane witeka barinde bye bye.